undi musenyeri vise ni harurimana umwe y'episopi wa Diyosezi ya ruhengeri mu nama y'episopi yaturika mu rwanda nkaba nshinzwe litirogira n'indimu zihimbaza imana ariko nkaba nshinzwe n'indi komisiyo y'amahame y'ukwemera n'ibijyanye no kwamamaza ijambo ry'imana Diyosezi ya ruhengeri yashinzwe ku itariki ya makumyabiri ukuboza umwaka w'ibihumbi magana cyenda mirongo itandatu ikaba iri mu majyaruguru y'igihugu cy'u rwanda ubungubu igizwe na Paruwasi cumi n'enye twagira ngo mutubwire amahirwe mu buryo bw'ikenurabushyo mukurikije imbaga y’abakirisitu bari muri Diyosezi ya ruhengeri uko imeze iyi diyoseze ya ruhengeri ni diosese ifite amateka maremare kuko ifite paruwase ya rwaza yashinzwe ku ikubitiro paruwase ya kane mu gihugu ishinzwe mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na gatatu nagira ngo mbabwire ko mu guhimbaza yubire y'imyaka mirongo itanu umwaka wa bibiri na cumi na gatanu twabonye umwanya uhagije wo gushimira imana ibyo imana yadufashijemo umwana atubaye hafi muri byose no gushimira abagize uruhare mu gukorera diyozeze yaruhinjira no kuyitangira ariko tuza no kugera ahantu tugira icyerekezo duhuriraho twiyemeza nk'aba christian diyozeze ubu dufite icyerekezo kituganisha mu guhimbaza y'ubireyi yimyaka mirongo itanu muri bibiri na mirongo itatu na gatanu rero twubakira ku bintu bitanu byangombwa hari guhuza imbaraga mu nzego za kiriziya muri rusange aba ari umwanya ugaragara noneho hakaba gushyira imbaraga bijyanye no kwamamaza inkuru nziza ahari ubwigishwa hari ibindi byinshi byiza bijyanye n'ijambo ry'imana kugira ngo abantu bamenye kirisitu bamukurikire bamuzi kandi bemewe kugira ngo n'abatwara ye hakaba guhabwa neza amasakaramenyo amasakaramenyo kugira ngo yere imbuto z'ubutungane muri bo guhabwa neza amasakaramu hakaba rero n'ibikorwa bifatika bya kiliziya mu guharanira amajyambere y'umuntu uwo ari we wese kandi wese ariko hakaba n'icya gatanu gikomeye cyane dukomeyeho kwishakamo ubushobozi kugira ngo tubashe gusoza neza ubutumwa tudategereje akimana akazi mburi isi nyiricyo uba rero musenyeri murakoze cyane ahangaha mwatubwiraga amahirwe ahari ku bijyanye mu n'uburyo bw'ikenurabushyo mutubwiye ibintu bitanu ariko kimwe gikomeye ni ukwigisha abakirisitu Yezu kirisitu no kumurambaho tugendeye kuri nanone muri iyi zone pasitorari diyo ya ruhengeri irimo tukabihuza n'amateka twabishyira mu mbogamizi mu kibazo nifuza kubabaza ku mbogamizi rero ugendeye ku mateka ni igice cyaranzwemo umuco gakondo ukomeye cyane harimo kwibanda kubandwa guterekera harimo kugira abagore benshi byagiye biranga ibyo nk'imbogamizi mubibona gute ni gute biborohera kugira ngo koko abo bakirisitu bave kuri iyo mico bagaruke kuri kirisitu ndetse zeru ngeri uko iteye nta kibazo cyihariye ifite mu bijyanye n'ayo madini ya gakondo umuntu yavuga ko ari ikibazo gikomeye ino kurusha ahandi naho ibindi bibazo umuntu ahita abona ni uko hari ubwabo kirisitu bw'ikivunge umuntu ashobora kuvuga ati narabatijwe ariko wareba uburyo yitwaye uburyo yifashe ugasanga rwose ari umukirisitu w'icyumweru gusa ariko ta ubona rwose ajenjetse n'abantu bavuga ko bemera kirisitu ugasanga basa nkaho bavuga ati no kuzana umugore wa kabiri bijyanye n'umuco wa kinyarwanda bakumva babi nabyo babijyamo ariko ntabwo ari cyo kibazo gikomeye cyane kubona umusore n'inkumi baza mu kiliziya ubona ari bakeya noneho ugasanga ahubwo babangukirwa no kuburyo byo kugoroza umubano babanaga biyumvikaniye bakagenda ariko usanga nabyo bishingiye ku bibazo by'umuryango za mpano z'umurengera noneho umusore n'inkumi bagasanga biremereye ku buryo bavuga bati tugiye kwibanya noneho izo nkwano zatubuzaga ku bana ababyeyi rwose batubangamiye muri ubwo buryo ugasanga ari iyo myitwarire abakirisitu bamwe usanga hari ijambo bitiranya mu mivugire ugasanga imwe baravuga ngo kiriziya cyangwa ndi umukirisitu gatorika undi akavuga ati ndu umukirisitu gatorika ijambo ryo gukoreshwa ni irihe ayo magambo yombi urebye no ukugendekereza ni amagambo y'amahanga ariko urebye aho ijambo ryaturutse birakwiriye kuvuga ko ari kiliziya gatolika kubera ko inyuguti urebye katolike mu rurimi rw'igifaransa katolikosu ubwo rero ni ukuvuga ngo mu bijyanye na n'amagambo twatiriye ahandi ubundi rwose nyitonnyayo yaba kiliziya gatolika kiriya cyorezo cyahungabanyije abantu benshi birumvikana cyahungabanya isi yose ndetse uhereye ku bihangange ni ibintu bigaragara ko ntaho gitinya noneho uburyo cyandura rero biteye ubwoba uburyo cyandura ni ibintu biteye ubwoba noneho kuba rero kugeza ubu nta muti nta rukingo birumvikana ko ikiba gisigaye ari ukwirinda ese nta mpungenge yenda biraba n'ubutumwa ko hari abantu bashaka kuzagendera ko mu gihe amabwiriza yo gufungura kiliziya yabaye ugasanga bagumye kuri televiziyo na radiyo ntabwo bagarutse mu kiliziya ubu buryo bwakoreshejwe muri ibi bihe by'icyorezo ni uburyo bwo gutabara uburyo bw'ubutabazi ndetse hari n'aho ushobora kugira ngo ni ukuvuga uti ni ukubura uko umuntu agira icyo akora bikaba bifite n'icyo bishimangira ni uko nk'igice kimwe cyo gusanga ijambo ry'imana kiba ari ikiba cyuzuye burya iyo wumva ijambo ry'imana ukumva warisobanura n'ubwo waba kuri televiziyo cyangwa se kuri radiyo byo rwose bikugera ku mutima ushaka kumva arabyumva ariko ku ruhande rw'amasakaramentubyo guhabwa yeze mu isakamiryo ukare byo ni ibindi bindi guhabwa penitensiya n'andi masakaramenti ku buryo rero wahuhuka akagendera ko ntiwawundi utari ufashe kuko umukilisi wari ukomeye ubahubwo ategereje uwo munsi azajya ashobora kugakomokiriziya naho ubundi ibiriya byo kureba kuri televiziyo ni igihe ubundi bateganya nk'umuntu w'umurwayi utari gushobora kuva mu nzu akaba yakurikira amisano ntakaza kugemura ugukalisitiyaya cyangwa se n'umuntu wagize indi mpamvu ikomeye ubu uyu munsi ubutumwa ni ubuhe buhari bwagenewe abakirisitu muri iki gihe twakomeje kuba hafi y'abakirisitu cyane ko tumaze igihe kinini tudahura ngo dusengere hamwe kubera impamvu zumvikana z'icyorezo cya kovidi cumi n'icyenda tukadushimira inzego zinyuranye zifasha abantu guhangana n'iki cyorezo mu buryo bukwiye abantu ntibakuka umutima ahubwo bagakomeza kwitwararika bubahiriza ingamba ziriho muri iki gihe kugira ngo ikwirakwira ry'icyorezo rikumirwe turebe n'utuntu n'utundi muri iki kiganiro cyacu mwabyumvise dutangira kuganira ko nyiricyo bahere umusenyeri mu byo ashinzwe harimo icyitwa litirojya biturujya rero ni ukumenya amahame inyigisho ndetse n'ibindi bijyanye nabyo. hari rero abantu benshi usanga bajya mu misa mu gitamba cy'ukarisitiya ugasanga bafite uburangare uburangare butandukanye ese uriya muntu ugira uburangare ari umukirisitu muri ubwo buryo ese ni bibangamiye kuri we biba bibangamiye kiliziya ndetse ubwo hari n'abakererwa kandi ugasanga bose bahuriye ku isekariro ry'ukalisitiya hari ibyo batubahirije hari abasohoka imyitwarire y'umukristo mu gihe hari yaje mu misa ndetse no mu gitambo cy'ukalisitiya iyo umuntu arebye agaciro umwanya w’igitambo cy'ukalisitiya mu buzima yakwiye rwose kwihatira kubahiriza misa avoma imbaraga avomeye ingabire ye muri iyo misa ntagati ifu muri iryo senge shuri ayandi nyiricyo ubahera umusenyeri kuba mushinzwe litirogeya muri Kiliziya hari aho ugera mu gitambo cy'ukarisitiya cyangwa se mu misa ugasanga nko mu gihe cya konsakarasiyo ugasanga hamwe barakoma amashyi ahandi ntibayakoma cyangwa se mu kindi cyiciro aho bisaba kugira ngo abantu bapfukame ahandi ntibapfukame kandi hose ari ari mu misa iki kintu murakivugaho iki ni kimukebura abakirisitu kugira ngo baha agaciro kandi bongere bubahirize konsikarasiyo cyane cyane igitambo cya misa gifite amateka gifite ibice by'ingenzi gikomeyeho hari igice gikomeye cyane cyo kumva ijambo ry'imana kiba cyateguwe n'ibindi bihe byo kugira ngo umuryango ube wegerana hakaba n'igice cya kabiri rero gikomeye cyane gutura no gusangira ukarisitiya ntihagatifu bisozwa no mu gishusoza n'ubutumwa abantu bahabwa muri ibyo rero byose kugira ngo umuntu abihagararemo neza umuntu yumve ijambo ry'imana ku buryo bukwiye kandi ahabwe yezu mu isakame ry'ukarisitiya ku buryo bukwiye hari igiteganywa nyine na liturujiya niyo mpamvu hari igitabo nk'iki cya misa noneho rero akagira ibyo duhuriraho birumvikana ubundi hari uburyo umuntu avuga ati muri uyu mwanya ni ugupfukama kuko icyubahiro gikomeye cyane cyane iyo hatangiye isengegishijwe kurya ukarestiya hari n'ibindi guceceka hari guhaguruka kwicara ibyo byose birateganyijwe kandi buri kintu cyose gifite impamvu burya kandi buri n'ukuntu yubatse ifata umuntu uko yakabaye ku buryo umuntu nko kuza ukwirirwa wicaye urumva nyine bita urumva nyine umugongo ukwisha ariko hari ibihe byo guhaguruka iyo ariyo kwicara igihe cyo gupfukama ku buryo byose birateganyijwe kugira ngo umuntu yumve amerewe neza muri iyo litiro jeremise noneho rero ibijyanye n'umwihariko ibikorwa bimwe na bimwe ubundi haribyo ibidahinduka kubera agaciro kabyo hakaba n'ibindi bijyanye n'umuco no kugaragaza imyemerere aha rero nkaba navuga nti ibyinshi mu bintu bimwe na bimwe hari ibyemezwa n'inama episikopi mu gihugu tuzajya tubigenza gutya ibyo ngibyo rero nabyo abakilisi bagomba kubyumva bakagira n'igisobanuro bakumva n'igisobanuro cyabyo ariko ikintu icyangombwa ni ugukumira kuri bya bihe bikomeye noneho kandi usibye uburwayi ukabyinjiramo uko byakabaye kuko nibwo buryo yateganyije misa iyenda n'andi masakaramuwatangwa ku buryo rero kubyubahiriza umuntu abifitemo inyungu kandi numva abenshi mu makirisite barabyubahiriza ni bake nyine kwa kundi bantu benshi hari uwumva vuba hakaba n'uwirwa kumva ariko hakaba n'utumva ariko ndizera ko umuntu azirikanya agaciro ka misa n'uburyo iteganyijwe ndumva abantu bashyira ingufu cyane mu kubahiriza uko imisagenda maze imisagenda neza nk'uko tubyifuza reka tunyarukire ku kibazo kijyanye no gushirika ubute mu gusoma kugira ngo abantu bamenye byinshi kaduhere kuri bibiliya ntagatifu abakirisitu usanga bagira ubute bwo gutwara bibiliya ntagatifu kandi bagiye mu misa mu gihe padiri cyangwa se n'undi ugiye gu, gu, gufasha umukristo usanga afite igitabo e, ari bwifashishe abakristo kugeza uyu munsi ntabwo usanga ari bake cyane bibuka gutwara bibiliya nta gatifu kugira ngo bajye mu misa nkira icyubahira umusenyeri bakristo ni ikimubabwira kugira ngo bongere bafate bibiliya mu ntoki bayirambure basome babashe gusobanukirwa no gucengerwa neza mm -hmm. nivangire nta gatifu bibiliya ni ijambo ry'imana usibye kuri gutwara bibiriya ibye mu misa ahubwo buri rugo rwari rukwiye kugira bibiriya buri mukirisitu rwose kuko niba tugira uburyo bwo kugura ibitabo bindi igitabo cy'agaciro nk'iki bibiriya ni ukuvuga ko ariwo muntu yarakwiye guheraho umuntu akajya areba akavuga ati mu bitabo byawe bitabo umuntu afite icyambere akaba ari bibiriya rero ni nk'abantu mu muryango ukabwira abana bamaze kumenya gusoma ukabona nawe uti mujye musoma namwe hamwe mukajya mwicara akabasoma ijambo ry'imana umubyeyi mu bukirisite ubwe hari icyo yumvise isaka gisangiza bashakanye akabisangiza abana iryo jambo ry'imana nk'ubu ngubu muri bibiliya harimo n'amasoma bateganyirijwe buri munsi no ku cyumweru ibyumweru byose biba birimo ushobora no gusoma mbere aho kugira ngo uzajye mu misa wumva ijambo ry'imana utigeze utekereza ahubwo ukayisoma mbere ubundi hari imiryango imwe n'imwe y'abakiririti usanga ku wa gatandatu ku mugoroba bahura ijambo ry'imana bakarisangira bakaza kujya mu misa ari ugusangira n'abandi noneho rero ibijyanye no ku kwitwaza byo kuyitunga kuyitwaza no kuyisoma ni ngombwa kandi noneho atakwisoma gusa gusa ukemera rikagenga ubuzima bwawe gakosora imyumvire yawe gakosora imigezi yawe ukabyemera ko ari iriya muryimana rikumurikira kandi rikugorora atari iriya rindi rikugusigiriza ahubwo rikubwira ukuri n'igihe ubu we wari uvuguti nahita amubikira ariko ukavuguti ijambo ry'imana ryo rirambwira ibi noneho byanyu rero no mu misabyo burya hateganyijwe ko ubundi ijambo ry'imana riramamazwa ubu ngubu rivugwa no mu kinyarwanda rero ubu nta muntu wasoma nk'ibyakozwe n'intumwa ngo wumve hari ikibucitsi yabisomye neza ubu rero henda hena mbere yuko buri wese agenda yitwaje bibiriya tuvuge tuti kuyitunga kuyisoma kenshi no kuyisomera abandi noneho mukirizi ugakurikira ariko wabanje no kuyizirikana ubundi urabona no mu mirimo n'akazi umuntu aba arimo hari igihe dusoma ibindi bidafite agaciro ukajya usoma bibiriya ibyo byose rero ni ibigaragaza umwanya bibiriya ifite ijambo ry'imari rifite mu buzima bw'umuntu tugomba kugaragara rero mu migenzereze n'uburyo duhitamo ibitabo tugura n'ibitabo dusoma umuntu ntayareba n'ubu ngubu ikoranabuhanga ryaje akavuguti abantu bari guhererekanya ijambo ry'agakiza ijambo rizima na mbere y'uko uvuguti n'ugusoma bibiri ariko kavuguti ine n'amagambo ndi kohereza undi ni amagambo yubaka